Ikaze mu gice cya gatanu cy'inkuru y'urukundo Gikundiro. Iyi ni mu rugo 250 TV, naho njyewe ugiye kuyibagezaho ndi Muhire Jean Claude. Duherukana Gikundiro arimo abwira Chris bya wa muhungu umukunda witwa Eric. Ese mama, byakomeje bite? Reka dukurikire. Nuko Gikundiro akomeza kubwira Chris ati: "Njyewe simukunda, ariko yakomeje kungendaho cyane. Eric angendaho cyane pe, amenya umuntu wese umvugishije. Ubu rero nawe yamaze kubimenya ko turi kumwe. Noneho ikibabaje ni uko afite amafaranga menshi abicanyi bamukorera. Nahise nibuka ukuntu bari bagiye kwica papa Divine. Rero njyewe ndahamya ko nta rukundo ruri aho ngaho. Kwica abantu, kubabaza abantu, gusa ibyo ni ibiki?" Gikundiro yari ababaye pe. Nuko arakomeza arambwira ati: "Abantu ntibazi ubusobanuro bw'urukundo. Mbona uriya akeneye kumenya byinshi ngo urukundo ni iki." Nuko rero akiri aho arimo ambwira ibyo byose, mbona telefone ya Gikundiro irasonnye. Nuko Gikundiro ati: "Sinakubwiye, dore ni Eric, ubu yamenye ko ndi hano." Nuko Gikundiro aba aritabye ati: "Allo?" Eric nawe ati: "Chéri, bite byawe?" Gikundiro ati: "Sawa, ntaribi." Eric ati: "Ariko si uwo mugabo papa Divine aba akubaza iki?" Uko Gikundiro baramusubije ati: "Tuba tuganira ibintu byinshi." Nuko Eric baramubwira ati: "Sawa rero, gira vuba utahe, dore burije." Ubwo yamaze guhupa, barangije kuvugana, ahita ambwira ati: "Reka nahe koko, dore burije, tuzasubira ubutaha. Gusa ntuzakore ikosa ngo usure, njyewe nzajya ngusura, kandi ntukamerekeze, ahubwo abwira papa Divine azaba ari we umperekeza." Ubwo nakomeje kwibaza ibibazo byinshi, gusa njya guhamagara papa Divine, nawe aza atambarije ibibazo byinshi cyane, kuko mama Divine yari ahuze cyane mu gikoni. Nuko papa Divine yahise amuherekeza, nanjye mbagenda runono, ngira ngo mumaze kumenya, hanyuma ngira ngo numve ibyo bagenda baganira. Maze papa Divine atakira umumpere, amuha amafaranga menshi cyane pe, atumubwira azagura iniforume y'umwana azajye ku ishuri, maze aramusezera. Ubundi Gikundiro arakomeza. Ako kanya imbere ya Gikundiro haparitse ivatiri, havamo umugabo wambaye amarineti, atwara Gikundiro muri iyo modoka, maze mbona imodoka ya Eric iramukurikiye. Nuko maze nisubirira mu rugo, ngezeyo ntungurwa no gusanga mama Divine na papa Divine barimo gushwana, bari barimo batongana. Nuko numva Divine agize ati: "Ariko se papa, tuvuge yuko wowe mama utaramuca inyuma, ubundi se wowe uvuye hehe? Sinakubonye uri kumwe n'umukobwa." Divine barambwiye ati: "Rata Chris, ngo papa asanze mama ari kuvugana n'umuntu witwa Eric, none dore intambara irarose." Divine akimara kumbwira ibyo, numva papa Divine abwira mama Divine ati: "Ubwo si ibyo mwavuganaga sinabyumvishe, ngo waramuryohereje?" N'umujinya mwinshi cyane baravuze ati: "Uramusanga tu, njyewe sinabyemera, wandaya we." Papa Divine abakubise urushyi umugore we, byari ibintu bikomeye cyane. Kora like nimba uryohewe n'iki gice, ndetse utwandikire muri comment uko uyumvishe ndetse n'uburyo wumva inkuru y'ubutaha izaba imeze. Niba ubaye uri gukora subscribe kugira ngo utazacikanwa n'igice cy'ubutaha. Naho ubutaha, bye.